Kayiranga ntegereje umushahara kuzaza wa Bugesera turi kugenda turi abakinnyi bagiye bafite uduhigo ariko nyine abantu badakunda kugarukaho cyane tuza gusanga ngo urimo abantu bakinnye muri champion imwe na Samantha ngo uri gukina muri Premier League wagenda itarangiye kuko bisaba umupira tukina hano muri Afrika ni hano mu Rwanda kuko niho nyimye cyane bisaba kwihangana cyane akoriye ibitagushimisha ugomba kumwuba gute se nakoze iki se mu Rwanda nagunzwe namenyekana hano gute kumbi ni abantu bazi gukora madiri wa muntu ushaka kugenda akakuzanira umukinnyi wa mugani ikintu nibuka umufana yavuze yaravuze ati ngo na joue ngo jana na turete ya sasa joue wa 2 kilo uryama ukagara mukavuga tanga nzayo za yamatu ugiye pangira nyine since nago wayapangira abitapangira uri mu kazi se ugo wayapangira uta yabigoye wa Bugesera sinzi ko aho yicaye atekanya ameze neza ntabwo nakina abo umunyarwanda nagiye wishyiraho reko kengajya nijejesha ninjoro ngambara amabringi kugira ngo ngende muri nuza yabo ariko abakinnyi bo babizi ko ndi umunyarwanda ariko kubera nyine umutekano wanjye fresh man ya man Fresh kabisa umeze neza se. Akuri mise. Eh biragenda. Iwa ni karibu wana. Ni karibu kabisa. Imodoka si imodoka ni. Eh ni ya. Ni umusazi. Neza nta kuno wazijajara kwa. Shiramo ibyuma biburamo na uka. Yabana ntegereje umushahara kuzaza wa Bugesera. Eh nkabona gukoresha byose kongera gasohoka. Imodoka ndisaba. Nisaba cyane makuri iminsi se. Ari. Aga gapfukamunwa akaguriye yabana. Ngaka no umuvandi mwaka amaje. Eh. Nawe izina rye rikomeze rizamuka. MC Brian. Eh. Eh. Ahubwo umubwire nanjye ko ngashaka kabisa. Ni umuntu nawe ukunda ya brand nawe hari ukuntu tuzamura nawe tukazamuzamura gake gake. Eh, abagomba kubashaka kugira ngo tubimenye. Ubuse si se mbimenya. Se bumenya kabisa kandi ndabona bumeze neza cyane. Nta kibazo. Tugiye kuganira rero abantu bamenye kuko benshi barakuzi ariko nta hari byinshi baba batakuziho. Niyo mpamvu twagusuye kugira ngo abantu bagira ibintu byinshi bakumenyaho bitandukanye ndibaza ko nta kibazo ya ni karibu kabisa nta kibazo abatakuzi rero uyu munsi noneho narahinduye ngo ngiye kujya mbivugira nzajya mbivugira noneho kugira ngo niba hari indi zina wenda tutazi cyangwa abantu batari bazi ubyongereho nyuma ariko byagize tujye uganira n'abakurikiye half time tujye uganira na Ruberwa Emmanuel ni umukinnyi w'ikipe ya Bugesera cyo ni ibintu abantu bishobora baza ariko tuba dushaka kugira ngo noneho tumenye bya bindi tutazi hari irindi zina wenda waba ufite ryongera kuri ayo nsimbutse Ruberwa Emmanuel abazi benshi wenda nk'abafana b'i Bugesera ni Manugoro bakoresha cyane ni ibyo ngiryo wenda na Manudi muri karitsiye hano ni Manudi Manugoro byose barabyumva cyane kandi barayaza ihanga rero turi ni mu ni mu kagari ka Mumena. Mumena ni akagari ni umudugudu. Ni akagari kaba ni umudugudu. Akagari ka Mumena umudugudu wa Mumena munsi ya stade ya Mumena n'ubundi. Stade iri hano ruguru gato. Ubu ni ugusohoka hano njya muri stade. Amakuru si Bugesera bimeze bite uracyari umukinnyi wawe twabonye bamwe baragiye bari hungu baragiye abandi bacabarara baragiye we akazoza kawe muri Bugesera kameze gate uracyafite amasezerano bimeze bite. Nanjye nari nsoje amasezerano y'imyaka ibiri bari barantijemo hariya kuko nari mvuye muri APR muri mu ntare ndumva imyaka ibiri banije yarirangiye ariko kugeza ubu ngubu nta biganiro nari nagirana na Bugesera usibye ko mu buzima busanzwe kabisa igihe cyari kigeze ngo navuga ngo bye ku bakunzi ba Bugesera. Ni ukuvuga ngo nta gahunda hari yo kuba wakongera nayihari nayihari naba mbeshye naba mbeshye nayihari kabisa nayo hari andi makipe se wenda hirya no hino yaba ari gushaka guha akazi donc yo nka gushya champion yahagaze indi igendereje kugira ngo itangire hari usanga mu kinya shakishwa cyane ari kuvugana n'abantu benshi wenda bitaracamo icyo navuga nonaha ntago yabura ya makipe abahari sirtu kubatoza tuba tugana n'abatoza buri abatoza ni bo kenshi badukoresha tukaganira n'abatoza bakagira ikintu babitubwiraho
buri umutozi afite ekipe akakubwira ngo ndagushaka tuganire urumva nyine nta kindi amakipe arahari arahari ahubwo ikiba gisigaye ni ukureba ese hano hantu ndi tuzakorana gute ahantu ushaka kujya ni ibiki ukareba kuri kariyeri yawe natera imbere ese nzabona imikino ihagije nibyo ngibyo gusa ubundi ukabona guhitamo muri bigese rero hamaze imyaka ibiri n'urugendo rwakugendekeye gute byakubereye byiza cyo wifuzaga urabibonye ko we expectinga gabe ndukuzitwara byarakunze donc tubwira umusaruro wende kuyibugesera muri no myaka ibiri ishize ikintu navuga muri iyi myaka ibiri ndi mu buri bugesera navuga ko umwaka wa mbere n'uyu mwaka wa kabiri ni ibintu nabonye bitandukanye cyane kabisa kuko umwaka wa mbere abatoza baje baranyinishaga cyane ariko abatoza baje umwaka wa kabiri nibaza ko ubwo ari bwo narimaze gufata n'ikirere cyahariya numva nyine aribwo meze neza nari icyizere cyarazamutse cyane kuko ndibaza no muri pre-season y'iyi championship ishize nari umukinnyi wa ninjye wari miyeri bitere nari nabatsindiye ibitego byinshi mu match amikari za Kigali za Heroes twakinye amamatch menshi kandi yose naratsindaga ndumva nta match nigeze mva mu natsinze igitego ariko muri championship itangiye habayeho gutungurwa muri ngiye nicyo kintu navuga ntago ikizene naragaragaje nicyo nari bifitemo ntago nigeze mbibona kuko ntago nigeze mbona muri match ya mbere kwibaza kwita wibona muri match ya mbere uzi ko uri mu bakinnyi bashobora gukina niyo udasimbu niyo utabanza ariko uzi ko byibuza mu bakinnyi batatu bari bukine uri buboneke mu bitewe n'ibyo wagaragaje ukuntu witeguye ukabona ntago urimo mu bakinnyi 18 ni ikibazo utangira kwibaza ufite umutima woroshye icyo gihe ntago warangiza na shampiyona wagenda itarangiye kuko bisaba umupira tukina hano muri Afurika wenda ni hano mu Rwanda kuko niho nyimye cyane bisaba kwihangana cyane kandi ukakira ibintu byose nibyo ngibyo ukakira ukumera neza no kumera nabi byose no kumera nabi kuko ari igihe umeze neza ariko ntubona umwanya wo kubigaragaza none ari igihe umeze nabi ugasabwa kubigaragaza bakaguha akazi urumva biba bigoye hanyuma muri ino minsi corona yaraje ituma abantu benshi tugaragara ubushobozi buke twari dufite buragaragara bari bakaza hari imvugo z'abahanga bakunda kuvuga ngo ngiye ibintu bigeze hakomeye abakomeye n'undi nibo bahita nibo bacaho twagiye tubona amakipe amwe ahita atangira kuvuga ngo wapi ngo nta kintu turiho ngo amasezerano tuyakupe n'ibiki ariko ugasanga wenda ikipe igiye guhagarika ayo masezerano igufitiye amafaranga menshi cyane nawe kuri wowe niko bimeze uyu mwaka ntabwo byari byoroshye pe umwaka sinzi ndumva sinzi icyo ntabivuga uyu mwaka byari bikomeye cyane byari induru kuko ubu ngubu sinzi uko nakubwira umukinnyi wa Premier Division wa Bugesera sinzi ko aho yicaye atekanye ameze neza wenda ndavuga Bugesera kuko niyo ekipe nabayemo ni nayo ekipe yanjye nirwo navuga ko ariho mu rugo niho mu rugo ngomba kuvuga iby'iwanjye naga iby'andi mbizi ariko byari bikomeye ntabwo byari byoroshye cyane yaba abayobozi barabizi ubu ufite release leta yabo warayibonye cyangwa ntunayibona oya release leta ntabwo nayibonye kuko gusa ariko narayibatse ariko ntabwo barayima na n'igisubizo bari bamanyacyo ariko kuko nta masezerano dufitanye n'ubundi ama release leta bayahererekanyije na APR shobora kujya kuyaka muri APR bari baramutse bananije ariko usibye ko business ko batazananiza kuko nta kibazo dufitanye rero twaganiriye mu mwakinanyije ubundi muri mwakinanaga muri Bugesera ndushaka ko barabikurikiye cyangwa ukanabyumva yaravuze ati ngiye guhindura nyako abatoza muri Bugesera kuko amazemo imyaka itandatu none bagiye gukina mu ndi wa karindwi aravuga ati guhindura nyako abatoza mu ikipe baje bansanga abandi bagenda byansubije inyuma nawe nta gushaka ko ariwe n'icyo kintu cyane cyadukozeho kuko umutoza buriya mutoza ni umuntu ukomeye kandi uko yaza kose ugomba kumwubaha akora ibyiza akoriye ibitagushimisha ugomba kumwubaha kuko uko yabahagaze kose ariko nyine byagiye bitugora n'aba papa bacu twabanye neza ndibaza na mutoza twigiye tugirana ikibazo ariko kubahindaguranya nabo ubwabo nabo baraza bikanga kubera ko nyine ntago babaye umwanya wo kwihangana biragoye cyane kandi biri mu bintu bitwishe cyane abakinnyi b'i Bugesera benshi byagiye bidukoraho cyane kuko umutoza araje akugira icyizere arahise akumenya kuza arakugoye
kuko ntago nyine ari abamenya mwese arabagora mwese wa buri umuhanga wa buri gukina araguha system ashaka kujya arebe ko wayisangamo muzakorana bitewe n'imikinira keneye urumva nkanje niba naravugaga ngo Seningara turaje tumaranye gihe nyuma y'igihe gito aragiye niwe mutoza navuga twamaranye gihe muri Bugesera yamaye n'imikino myinshi cyane we yari amaze kutumenya nge nkabanzi ki match igiye kuza nzayikina indi giye kuza kanaka zayikina ikece uko zayikina fisi Bugesera zayikina ariko nyuma ye haje Hasani nk'imikino ingahe itatu ingahe akabona uyu muntu arikina fita ariko ndaburetse gatoya kugira ngo mwemeze byarangoye ariko umwemereje nawe baramurekura biragoye byari bigoye cyane none uyu mwaka wo urumva juste yaraje imikino umunana baragiye haza Masudi Juma na wadutoje ndibaza imikino y'isinzi ko nayo yaba irengaho ngaho cyane kuvuga kumusa munani yagiye kuma 23 koroni isiteza muno yaratangiye kumya imikino myinshi naye nangiye gukina urumva ikoroni itejemo ubu kuvuga undi nawe warumaze kumenyera nk'umwaka ushize wenda sinahita muvuga gutya amazina n'iki nawe azasazisanga bazanye abudu nabone ntago amerita muri systeme ze abamuretse kugira ngo najye kumumenyera nawe kumva barabagize gutya barananiranye cyaba ari ikibazo bihangane abudu n'umutozi kureba amatara mutoza mwiza cyane nange ndifuza ko azanozaho ariko byanze bikunze arasabwa guhabwa igihe gihagije kugira ngo adevelope kandi ekipe ikomere hanyuma Bugesera rimwe mu makipe munene minsi wenda nayo yari afite ikibazo cy'ikibunda cy'amikoro ariko wenda byagirwaga ibanga ariko koroni jiti bishyira hanze nko babandi bakunda kubivuga mwabagaho gute ubundi iyo umuntu adahembwa amaze amezi nka 6 arindwa adahembwa abaho gute wenda hari nk'abakinnyi b'abana bavuga ati se abakinnyi ko batubwira ko badahembwa ariko bagumiza bagakina tubwire wenda ibanga iyo umuntu amaze hafi igice cy'umwaka adahembwa ariko akomeza gakina garagara neza no kuvuga n'irihe banga mukoresha no kuvuga araho bigera ukumva nyine urangije konta uri mu masezerano yanyuma ukavuga se ndajya kwicara mu rugo bimaze iki nge ndibuka hari igihe twigeze kumara igihe tudahembwa ndarwara ariko ndataha ngeze mu rugo nkajya mbona abantu bose generation zose ziri muri movement mura zirabyuka zirajya mu kazi abandi barajya abona mbese bafite ibintu bibahugije nge nkabyuka ndi hano mu rugo mugati wa muzehe iki rimwe kabiri ndavuga pana kanjye gupfana n'ibibazo byanjye subiraho njya kurwarira nkize ndagaruka ariko nabwo ntitwahembwaga urumva rero ibanga dukoresha rero ni ukuvuga ngo twari tugira igihe tukarwana n'izina ryacu tukavuga ngo kontra irarangiye reka nigurishe basi ibya hano Bugesera ubu byarangije ariko byanze bikunze wa mukinnyi umeze neza n'umukinnyi utameze neza urumva harimo difference ubwo ntabwo tuzaba tugikinye nka ekipe nzakina ku giti cyanjye ugasanga ekipe iri gutakaza rero ariko ntabwo mu by'ukuri ubuzima bwa corona bwo nakubwira ngo bwari bwiza bwari bukomeye cyane nanubira cyarimo kandi nanubu ndibaza Bugesera niba duhembwe kenshi ntabwo zirinzi zigeze ku nshuro eshanu mu mwaka rwaye imyaka ibiri maze hariya mpembwe kangahe ntabwo bigeze mu nta mwaka urimo mu myaka ibiri nta mwaka urimo urumva ni ikibazo nayo na gusa uburi shobora ko bazayiguha uba ufite icyizere ugiye uryama ukagara mu kavuga tayanga nzara za yamatu ugiye pangira nyine sinzi nago wayapangira aho utapangira uri mu kazi si ubwo wayapangira utaya bigoye ariko umuntu wakora imideni ukavuga ati niba reka ndimo 300,000 se buriya byakunda harimo intebe Sadamu yabigoye cyane kabisa yabigoye pe rese wenda ibyo bibazo by'uruhuri bimeze gutyo bimeze nk'igihano ndashobora gutuma umuntu yanga umupira akavuga ati gende itayi ofete tugitangira nakubwiye ngo gusa gukina umupira wacu biragoye bisaba kwihangana kuko umuntu utarihanganye muri uyu mupira nagakiwe urimo abe umutoza abe umukinnyi awe umuntu wabayeho mu mupira nyine yaba perezida yaba umuntu wa hehe umupira wacu
niyo waba uri mu ekipe imeze gute nkurikije nabagenzi bacu bakuru bacu duhura nabo nibibazo batubwira bagenda bahura nabyo niyo umuntu kinyashobora kubahembwa neza ariko ntabona umwanya wo gukina Sadamu ntago abameze ntago ntago shobora kwishima kandi ari giye we ababona merita kuko nta mukinyi wifuza kujya hanze n'umwe ku isi nawe n'umuswa mushobora kumwegera gutya akamukaganira akubwira ati ngiye nubwo muvuga nubwo imbonisi n'abantu bose muri uvugure uri anagandusha gukira tuvuga ati giye unkize muri premier league nawe utera ati nakina urumva rero biba bigoye nyine isaba kwihangana ariko usanga nubundi kenshi iyo muri ayo makipe batabahemba ngo niyo baye bahaye nubundi ngarangira iminsi ibiri biterwa n'uburyo bayagwaye none se urugero rworoshye ndahembwa tuvuge wenda umukinnyi hano kuri calibre wenda moyenne tuvuge wenda umukinnyi ahembwa 400 umukinnyi uyamuhaye mu mezi ane ah tuvuge wenda ne turakabije uyamuhaye mu mezi abireka tugabanyeho gatoya uyamuhaye mu mezi abiri muri ayo mezi abiri ukuhembwa amafaranga menshi uko uzitsa rero kuyawe kwingana no kuvugana nako uyakoresha ibyo kenera byongera kandi ukeneye no kubaho mu buzima nyine niba uri umustari ntitubeshanye umukinnyi ngo nabana muhita mwongeraho kabisa ah tu apare yabana ina bafite abagore ariko ibyo bibazo bakahura nabyo abana ndavuga batoto pana abana abana babana nyine ya ndavuga nyine nabyumvishe nabyumvishe ko ari abatoto uri kuvuga ariko none hari abatagenda muri abo batoto bafite abagore ehe no kuvuga ngo ariko ibyo bibazagahura nabyo no kuvuga ngo rero icyo gihe ayo mafaranga nta kuna tazashira nyirinzu za muhameza abiri abakinnyi benshi kubaka hano ntago twese ama equipe yacu ntago yagufata ngo uhite wizera ngo guza inzu amushobozi mwe ama equipe ntago bungana kandi nabwo ubitegereza mu myaka ibiri equipe yariyo yose hano mu gihugu no kuvuga ngo ayo mafaranga byanze bikunze uzayakoresha muri icyo gihe cyose azajya kuza atarayawe azajya kuza aca mu bindu zarihira umwana Minervale umusaza ararwaye imodoka wabibonye ni ikibazo ikeneye gukora activite kugira ngo ibirayi biboneke nayikeneye guhaguruka none arudafite imodoka wenda akavuga ati utu business twanjye business ni ukushora ishobora guhomba uyu munsi kunguka ko nasezerano ryo kunguka nyari ry'ubufite bikeneye ko ari utubazo komanda ubukeneye pari yawe hanyuma tunyuriremo gato wihuta amakipe wagiye uca mbere kuza muri Bugesera tubwiye tuyise zini naraha gukena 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 mpaka ngeze muri Bugesera nakuriye n'ubundi mu academy kapera ariko katarabaho batari abana bino byaba ndakademi gutya abana kuko yari ekipe ya Karimunda Rene Karimunda niho natangiriye 2008 ndibaza kugera 2011 nari kapiteni ya kare ya ekipe bahitaga New Generation ariko ishyigikiwe n'abayobozi bakomeye nyine ba APR tukibona mu ishusho ya APR nk'abana kuko na bisi yaho ya PC nini bagiraga mbere niyo twagendagamo natwe twajyaga gukina twaba tugiye i Butare twaba tugiye i Remera ahantu hose tukibona nk'abantu ba APR tukabona abayobozi ba Fande James Kabarebe yaje Siza Kayizari n'abana babo twarakinanaga nabo bajyaga baza tugakinana abitwa ba Romeo yari wa Siza Kayizari n'uwitwaga DK wa Fande Alex Kagame mvuye muri iyo ekipe nibwo nerekeje muri Bugesera nyuma y'ibibazo nahuye nabyo na Plito Kiyovu muri Academy ya Kiyovu mvuye muri Academy ya Kiyovu ntabwo urumva nagize amahirwe yo gukomeza muri ako Academy kapere kuko nagize ibibazo by'indwara nyine zihariye ndangije njya muri Kiyovu mvuye muri Kiyovu nibwo nerekeje muri Esperance deuxième division Musakombe Birunjyanye mvuye muri Esperance kuko nagiyemo muri retour mvuye ku ishuri tutadutwara n'igikombe irazamuka 2013 njya muri Etoile de l'Est nabwo nyina imikino mike yari ifitwana n'ibizi nkita nsubira ku ishuri urumva ni mu mwaka umwe nakiniye amakipe abiri ubwo 2015 ubwo nari ndangije secondaire nibwo nahise nkomereza muri nari mvuye muri Etoile njya muri Sorwati yari ifitwa na Muteba ndibaza iyo ekipe yo murayizi yari ikomeye cyane
yaraje sese tutatsinzwe umukino numwe twatsinzwe umukino wa demi-finale mvuye aho ngaho nibwo nyine ekipe ya Rwamagana yese imbona nyine twakinye umukino yadukuyemo irandekrita Rwamagana makino umwaka umwe nibwo nahise mvamo nerekeza nerekeza nanone muri la jeunesse naragarutse mvuye muri la jeunesse ariko nakinye imikino mikeya ita nerekeza muri Congo muri ekipe Olympique Club de Mungano yibukavu iniyo nashakaga nubundi oya uko bajya bavuga arantuye mutuganira mu minsi yashize n'umwaka ushize ngirango 2019 turi kugenda turi abakinyi bagiye bafite uduhigo ariko nyine abantu badakunda kugarukaho cyane tuza gusanga nguri mu bantu bakinye muri champion imwe na Samantha nguri uri gukina muri Premier League ukije gere yari yasinye muri Premier yagiye muri Premier League bari kuvuga ngo hari abakinyi cyo gihe ndibaza niba yari yasinye niba yenderaga kujyayo byari mu bivuga kuko yarameze neza muri Club Brugge ni Club Brugge ni Genk bakavuga umwana ngo umuntu ngo witwa ngo Manugoro ngo wakinanye ngo na ba Samantha tubwira ubundi wakinye muri champion imwe na Samantha byagenze gute wageze yute wavuye yute ukuntu bimeze ndumva ye yari mu minsi ya nyuma nge ngerayo byari 2017 na 18 ndibaza 17 18 ya mbere yo kwajya muri hariya Genk ariko ntago twigeze dukina muri club imwe nuri bavuga champion imwe kuko nagwanzi nago naba mbeshye nago tuziranye twarakenyere muri champion uramuzi kuko cyose bizaba ndamuzi n'umukinnyi uraho ngaho nawe nyine bikundira abantu nabonye gutya umuntu nago nahita mujisha ngo ateye gutya ameze gutya ko nago muzi ariko twarakinanye nyine tubona muri match nkuko duhura n'abandi bose n'uri muri match nuwe ndi ikipe yawe mu ngano yawe neza twarahuye ariko icyo gihe nago nakinnye narindi kuri bench twari dufite umutoza Jano nyakwigendera ejo bundi witabye Imana Jano Bitakenge Niwe wadutumira yo mvanye hano. Yambonye hano kumumena yari yaje yatembereye Kigali. Ambona mu ba volontaire urumva rukuntu Bundes ubundi ebane yabakinye championnat yagaze nya tukahurira. Harimo abakinnyi benshi cyane ndumva ba Cedric baba bamanutse bamigi babaga bavuye hariya muri zazamu babara aho ngaho bameze neza ibana nibwo rero nyine yashimye arambwira ngo nzagutumaho defenseur wakinaga muri Kiyovu Mukamba na Masomo Kipulo nawe niho ari ari muri Mungano noneho Jano nyine arambwira ngo azanumaho numva ari ibintu biri aho ngaho birangiriye aho ngaho nyine kuko abantu benshi ari abantu badupromising ibintu ntibabikore sinanabitinzeho cyane ngiye kumva numva Mukamba arampamagaye arambwiye ati bakunumyeho amibahasha irimo nyine iretre nyine inumiza kujyayo nsangamo amadolari 200 ya tike yo kugira ngo nyine ngo nzagende nyine tuganire nyuma nyine turapanga mbona ibintu biri serie ndavuga ndanikanga ndavuga gute se ibintu mbizi kuri bamigi ba baby batumiwe batubandikirwaga ngo ibaruwa ngo yageze muri APR ngo barangaragiye agiye gukora test ndagenda nyine tu ndiyangaje ndavuga ngomba kugera ngeze iyo nsanga wangu nta bafana bari mu Rwanda ntabwo tukunda umupi nageze iyo nsanga tize yari match kuko nambutse ku mupaka nsanga nasanze amodoka menshi kuko nambukanye n'umukameruni n'umunyanigeria bana bo bari bagiriye hano ku kibuga cy'indege Kanombe turajyana nyine ari ibirori ngezeyo nge ndikanga ndavuga sana ntabwo banzi gute se nakoze iki se mu Rwanda ntabwo nzwi namenyekana hano gute kumbi ni abantu bazi gukora amadiri wa muntu ushobora kugenda akakuzanira umukinnyi wa mugani ukavuga ati uyu ni umukinnyi umubonye bo baracyafite nuza zakera abantu nyarwanda buriya bamaze
tukicara mu modokari numva direct ati ubu barinjije abanyarwanda bagira gute bamaze kumenya umupira cyane nta muntu kibabeshya uko kera wazaga ngo ufite rekoke bakahita bagwa recruitment muri Kongo rero ibyo ntago biracika barere bataya bakavuga ugomba gukina aho nge narageze barebye taye bana barampinga kweri bara ikintu nibuka umufana yavuze nibuka wo umukongomani yaravuze ati ngo na jouer ngo jana na turete ya sasa jouer wa 2 kg ngana tuzara ukabizi ikipe mwaka wose tashuka tu ngo uyu mwaka tugomba kumaruka tuzanze bikunze ngo jouer wa 2 kg ngo umukinyi y'ibiro 2 ngo umukinyi batuza y'ibiro 2 nibiba ewana ndavuga mana we ubwo baburanyica ako jano nyine ko yari yambonye ndavuga nti bana tugende baze none barafite ibintu byiza byo kwakira abantu ni byiza cyane kubyo umukinnyi ashobora kuzuka ahita bamwakira ko ngumane bagira urukundo nsanga angiye kwinjira mu kibuga n'abandi bari kujya gusuza barambwira umutoza wa kabiri arambwira wowe uretse kujya mu kibuga ndagenda bakora igiserikire nyine bakoze igiserikire mu Kameruni wa mbere aragenda bitatu ya akina muri Musanze baramusezereye atu yana wageze yaratubeshya nyine bikanga ariko rimwe ari giyegeze kugera forme kuko ndumva yaratsinze igitego rupop ahero ku forme yarafite ashyira muri cyuvu kuri cyuvu yaciyemo aracenga aracenga tsinda ibitego mbere ya saa sita bijya bibaho ariko ntabwo ari umuswa azi gukina azi gukina ahubwo ni ibihe hari igihe ibihe byanga buri umupira bihe biranga umupira ni ibihe kabisa hari igihe uba nta n'ikintu na kimwe uri gukora nta na desordre n'imwe ariko umupira ukanga ahubwo ugasanga uko wakoze desordre ugasanga ahubwo forume ziragarutse bikanga aragenda tuya wa mbere hagenda umukameroni na umunyanigeria nawe wari uvuye mu Bushinwa yari ateye ibintu by'ibiza ahita azanyine nawe bamufatirana gutya ahita agenda nawe arasinya ubu ndumva yarasubiye no mu Bushinwa nawe aragenda baramwakira bari kuririmba bakoma amashyi mbona ari ibintu mbese byiza cyane nsigaye hariya nanjye rero baramamagara ndagenda baba ngo rubegwa nari umukongomani ariko wakinaga waturukaga nitwaga nanjye umukongomani wavuye igoma ntabwo nakina abo umunyarwanda nagiye wishyiraho rekoke nkajya nijijisha nijoro nkambara amabringi kugira ngo ngende muri nuza yabo ariko abakinnyi bo babizi ko ndi umunyarwanda ariko kubera nyine umutekano wanjye nakinaga nk'umukongomani kuko nageze nsanga bafite amakarte sinzi ukuntu bayita ameze nk'amakarita y'itoro ugenderaho ebana kabisa iyo bien ndumva nari nyifite tagenda ivwa igoma igoma ngo bayita gute sini ukuntu bayita electoral ni ibintu nk'ibyo ngibyo ebansha kabisa ndanyana fatu ubuzima ndamenyera none se iyo kipe yaguhaye iki mu gusinyana nayo ikipe nk'izo zose zifite amadolari kuko arana mu madolari niko bahembwa n'iki yarakuguze yarakwifatiye gutyo abakongomani ukuntu bameze ni ba bantu baza bigacika ariko nta kintu baba bafite bambabarire ni abashuti banjye amakipe afite ikintu ni za Mazembe za Rupopo kuko kugeza uno mwanya ntabwo nakabaye ndi hano nabona abakongomani bakina hano ntabwo bakabaye bahaye umupira uragoye usibye ko nta na media nta mafaranga nta media hari media na yaba ni byaba risaba ariko hano urafata umwanya ukaza kundeba mu rugo tukaganira hariya ntabwo bihari no kuri radio zabo bavuga aho ngaho gutyo ngo araje bikaba birarangiye banabeshye ibana yatari byari bizo bikomeye oya twari kandi nakinaga ibiraka nakinaga nk'ibiraka nagezeyo twari dukina nk'ibiraka kuko sareri ntiyabagizwe twaraganiriye numva ibintu bya hano n'ibintu nako umupira ukuntu ukozwe ukuntu ubakitse numva bunago babifite nta sareri wavuga ati ni iyi ngiyi ifatika prime nayo nuko wasangaga ahantu bagufatira ari muri recruitment ko 3,400 barabiguha washaka ukahita unigendera ukabakwepa ukabibara kubona ntabwo bari organize nta nuno byanditse we disorganize bari disorganize cyane rero ndayikinamo ntabwo wakina kuko ubukeneye gutera imbere mu gutera imbere ukeneye kubaka kugira ibyo wubaka hari buri muntu wese no mu buzima busanzwe yifuza gukora ibyo
kugera ku byo atagezeho. Urumva rero ngeze hariya nkakina ni amafaranga yaba ari nta media ariko turabona ngo byashimisha. Urika kambi yonga muri ko. Aya nago nago ryari hari ryari riraho tu ako ryari hari nago nagaya kuko buriya ikintu cyose wonye ugomba gushima Imana. Jano wakujyanye abantu se yari yaratabarutse yitavye Imana. Urumva atari igikorwa kinini yakoze muri kariyeri yawe. Iki kinini cyane kwa experience yamaye nani shobora gusangiza umuntu utarasohoka cyangwa utinya gusohoka. Ubu nge nta kibazo nagira umuntu ambwiye ngo tujye hehe ariho hose umunagenda. Kuko ubuzima narabubonye nzi uko bumeze. Muri urwo rugendo waciye muri gukina hari ibibazo warahuriyemo byinshi byiza. Tubwire nk'ibihe bibi wagize muri kariyeri yo gukina umupira kuva 2008 watubwiye. Imyaka 12 irashize uri inyuma ya baro. Ibihe bibi nagize ndi muri Rwamagana. Ndi muri Rwamagana bamagara muri equipe nationale ya moins de 20 ans. Rwari ryari mwaka 2016. Iriya yayanda yibuka. Yaba mutsinzi yanje na ba wing na ba Breze na ba Jacques gutyo yenda yibuka. Jacques nawe twari kumwe. Yari ahantu nagiye nago nagira ibihe byiza kuko sinzi ikintu cyabiteye. Yari guhamagaye se muri Fena Swadi kuko navutaga. Ya nari ndimo narahamagawe no ku maradiyo n'iki. Nta bintu byari binunguwe ariko nza kurwara nyine. Mugomba kujya kwambara ura mwenda w'umuhondo. Ndi bujye kwambara. Mvuye gukina match ya Marine. Twavuye gukina match ya Marine turi bugero kare ka Mardi. Ndarwara nabi cyane. Ni kabisa. Ndabi birambabaje. Kiri mu bintu byambabaje cyane. Esprit yari mfite nagiriwe icyizere. Ezo ndi kuki ukunda gutebeza muri match. Oya ntabwo nkunda gutebeza ahubwo ari ukuntu ujya mu kibuga rubitra kubwira ngo tebeza. Ariko nyuma iyo ugezemo hari igihe ubyibagirwaho gato ariko iyo ubyibutse ugahita ubikuramo. Konzi ko match nyinshi ngiye narebye uba watebeje. Ni match ndumva natebeje. Match natebeje ntabwo yanguye neza. Ni match ya East Kigali. Niyo match kuva na none nakina umupira ebana. Yanse mbi yambayeho mbi ku buryo navuye mu kibuga match irangiye. Nicara kuri benchi. Ebana papa aramanuka. Ntabwo nari nazi ko yaje kuri match. Aramanuka araza arambwira uri mu biki. Ibi bintu uri gukina nanjye w'umusaza sinabikina. Uva mu mupira nawe usi ureke ngo ujye kwiga. Nitekeye numva ndiyanze. Ariko iyo match yabaye kuwa kane dimanche turi bukine na APR. Buriya iyo ufite abantu mureke abatoza bakora akazi kabo n'abahanga. Seninga n'ubu ndagushimira uri pe ndagushimira. Niwe watumye ngarura icyo cyizere. Iyo match y'ibitaka ndayibuka. Iyo match ya maya peri no kuri afishe yasohotse ariho ngewe ndibaza na muajiri. Iyo match niyo yahise yongera ingarurira icyizere. Yansubije mu kibuga ebana ku cyumweru yirukana abataka bose bavana kuri bench. Fise urumva yari yavunitse ikecuko yaramuzamura. Nawe match yari yamwangiye. Fisi yaravunitse kuri iyo match ya Kigali njya mu musimbuye. Nanjye ngiye mu biranga. Numva ndiyanze umupira numva ndawanze. Ariko ya APR yari arimo ya Fisi ndabyo. Oya ntabwo yakinnye. Hari ninjye natatse ndumwe icyo gihe. Kuko abataka bose bahise bajya hejuru. Kuko Fisi icyo gihe yagarutse ari kapiteni kuri match mwakinnye na Mukura. Ariko numva ko nanjye mba mbifite. Wowe nibyo uramubwo uzajya unyibutsa nibyo nibuka. Nguruka ngenda nabi cyane kuko nibuka igitego mwatsindiwe na Trezor na Barasa. Nanjye icyo natsinze baracyanga ndavuga nshyiramo ubujura baracyanga nyine ndavuga nta kundi. Njye ntabwo nari guserebura nsinze ya APR urumva ni umubyeyi wanjye nagomba kumwira ko nakuze gusa ariko sinserebura. Naragitsinze sinanaserebura ndifata ngira nyine ngira emosiyo kumbi bacyanze njye sinabimenye. Mpindukiye mbona bacyanze bamanitse numva abafana batuje bari kwitotomba batukana numva batukana bite. Nibyo bintu tubwiye ukuntu umutoza ashobora kugira umuntu icyizere. Umutoza nashobora kwica itara y'umuntu yari afite. Cyane uri mutumvikanyeho. Buriya umutoza mushobora kutumvikana ariko ntugaragaze indisipurine. Iyo ugaragaje indisipurine noneho yari asanzwe abona ko n'imikinire yawe atari kuyiyumvamo neza icyo gihe sinzi yabikora. Ibihe byiza wagize nicyo nagiye kubaza ubwo ni kuri iyo match mwakinye na APR.
kibiye byiza wagize muri kariyeri cyangwa hari arizo nagiye nsinda za Musanze nagiye nsinda za Espoir ara mu match nagiye nkina komeye na APR nayo nayitsinze nayo mu ari match twakinye ndayitsinda nayo urumva naga nago navuga kare ya APR gusa nayo iri muri nziza zabayo okay hanyuma muri kugukira umupira abatoza bagiye bagutoza ukubite nk'abatoza babikiye batatu beze uvuga utaba ngaba anampamagaye izisaho ndi muri hano muri interview nahita nza rwose sinabaza n'amafaranga ndi businyire twabivugana nyuma namaze kumusinyira buriya nkuko nabikubwiye Seninga Seninga akaza muhire kocha Hassan toza nawe mwiza cyane ndumva rabo na wenda no muri naho naciye ndu mwana nkura nzamuka rwaka Claude nawe buraya yaramfashije ubu na assistant kuko nawe twabanye muri la jeunesse nyine niwe watumye ngaragara kwa kugira ngo ngaragare mu ntare n'uwitwa Frere hanyuma muri uko gukina umupira harakinywa mwarahuye akavuga ati mu kazi umunazi umupira barahari wa mbere ni Rodrigue uriya mu papa ibane uriya ndavuga kabisa nta match y'imbinzi yaraje tumupinga tuvuga abatuzaniye abasaza bagize gute mana we yakaraze baro muri yo umva nawe mediateur umukinnyi wese uzagerayo muri Bugesera umubaza umu mediateur ya igikombe Rodrigue yatwaye ibihembo by'abafana hari yaturarambirwa turarambirwa kabisa twa tubizi ko Rodrigue uri bugitware Rodrigue na Steven Nsigama Sabo Steve ari gukina muri Namungo ndayireba ahubwo noneho muri kwa gukina kwagora muri Marokari ni iki hari umushoko mujya muri Marokari ugasanga nibagiwe nka bandage cyangwa uyibagiwe nka n'akandi kantu runaka kuvuga ati ariko kanaka ariko muri yashaka kuba kana gafite wa muntu mubana muri Rokari uvuga uti uyu muntu ni wa muntu ugendera kuri gahunda ntashobora kwibagirwa iki ni wa muntu ushobora kuba agena indangamuntu nahe yose akaba yifite wa muntu nyine uvuga uyu mutwe mutwe tuba turi ku murongo ni abantu nk'abanye miseseka wa muga ejo bundi match iheruka imeruka gukinira ekipe ya Bugesera nambaye jezi byambayeho twavuye hano twavuye Bugesera tugiye gukina i Butare niyo match duheruka ngezeyo nari nzi ko Godio nayipakinze mu bintu napakinze ndayibura ntekereza umuntu ushobora kubwira icyo kintu kubera ko n'ikirenge cyanjye ari kinini abantu duhuje ibirenge iyo twaranaga no muri shambure ntitwanganye si gitoya kabisa ni kirekire nambara nimero nini nambara 44 45 ni 10 n'ubundi 9 n'igice kwi ni 10 noneho ndatekereza mbona biragoye ndayaka ndi hari cabarara ntitwanganye abantu twanganyaga ibirenge nabo ukareba ukabona uwo muntu wa mugani nk'uko bivuze ntitwahuza naregere negera sina Jerome ndamubwira usi ibintu bibaye nibagiye Godio yarambwiye n'ugira umuntu bibwira ngende ufate hari ari Godio by'ingendo rebi ushaka bari wambara urumva n'umwataka mugenzi wanjye ariko nagize amahirwe yo gukina n'aba Graveza bari aba type bose twakinanye nta muntu mu burimo nta wifuza ko utatera imbere kuko we ntacyo ubu ubona atarabonye ebana amagodio ndayikinisha nicyo kintu sinzi ko namwibagirwa nyina match irarangira ndata nayikoresheje tize kuko twagomba gukora déclassage nayibagiye tujye gukora déclassage ibaze yaba ari umunsi wa match nayikwita mba déconcentré urumva yarayimaye ndagenda nyine ndakina nkura tize neza déclassage ndara muri mudu numva nta kibazo ndishima ndabigushimira yarafashije nari nazisize mu rugo urumva narapanze ibintu byose nibagirwa godi ari isuka ni solite nakoze muri make hanyuma uba mukinnyi basetsa cyane muri lokale udusetsa cyane umuntu hari umuntu wasekeje njye n'umukinnyi bita ndabaraza Trezor ntabwo twakwibagirwa mambo Rucogoza Emambre Mambo yaradusetsaga cyane igihe gito twabanye nubwo yahise agenda muri turu kuri cyane uriya niyo nurutse hariya tukirebana ntangira guseka nubwo se umutipe yarandoze yanguze ibiki
arasetsa cyane twinshi cyane muri ikintu cy'ambira dusekeje yari yicaye wenyine kuri table ye turi muri restaurant Golden yari ya turi niho dukorera rukare arangiye niho twayikoreraga uko urakoze kungusura ariko mba nyiyumvamo kuko nta mutima mwi nta muri bugesa utabanye neza mbese n'abayobozi babo n'ababyeyi baragufasha nta kibazo yicaye wenyine nta muntu bari kumwe amafanta arayimara hashize umwanya arahindukira arayireba adatubwira ahita abwira Trezor Aristeri yamureba aramubwira Pepetu tangiye kunywera amafanta. Ari seri, utangiye kunywera fanta. Ambwiye yes. No si fanta ni duyimazeho. Turareba turoga umuntu w'umusaza w'umupapa twari bakuru tunamuti. Tubona ibintu bisekeje cyane. Atubita babaje mu tipe n'umufarisere kabisa. Mambo rero guhera ubwo ngo twatangiye kujya tumureba kumbi niko yarameze yarazaga akagusetsa ari seri. Wowe ukagira ngo aragukanze abandi ukabona barasetse gusagira utuntu twutu sinza kintu utuntu sinza ukuntu twibutsa twose. Agira utuntu turaho dusekeje gusa. Urukane mwakora Golden. Twakoraga Golden Trip. Golden ariko irashinja abakinnyi ko bayiba amayisuime. Amayisuime? Yari amayisuime ngo yera ngo abakinnyi bakunda kurwa. Ibaze nasume y'umweru ngira. Yari amayisuime ngo bagira defu y'ukuboko. Ari amayisuime urabona amayisuime ya hoteli ukuntu ameze. Aba yakameze kurisha. Ndayazi ibintu byose ndabizi. Ibintu byabo byose icyumba cyabo ari umweru. Niba wahaye amayisuime 30 basigara nko 25. Muri Bugesera? Yari kuvuga muri rusange. Muri rusange. Ariko tuganira n'abanyuma hoteli ariko Bugesera na ibyo bintu ntabwo tubizi kuko na iyo kesi nani twigeze twumva muri Bugesera Golden ntabwo ibyo bintu ntabwo ari ukuntu ibintu biba bihwihwiswa ntabwo twigeze twumva binahwihwiswa ariko iyo n'umuntu akurebye abona urumuri rurisima tutakora ibyo bintu umuntu wakabakabye idolari ry'i Kongo nese manu ujye urebe amabace zo hanze ndazireba ufa niyo kipe ziburanga Munda Real na Arsenal. Real sana mwangu kishu mwela kwa Arsenal usangu ile iwe. Oya kubera iki sembibura? Izi kipi datsinda imaze mikino. Iratsinda ariko none se siba siba yaramanutse ibaye datsinda yawe yaramanutse. Mwanya wa 10. Yeah, tubugesera nyine iri kunganya wa kangaye. Wa 8. Nuba ngo banamenye ngo mbere yuko usaba ikipe itsinzi ujye ubanza urebe ikintu hanyuma. Oya. Aho ngaho neza umutego kuko abantu bose nago bakina umupira ariko ikintu navuga wenda kuri Arsenal umupira njye ndawuzi nk'umukinnyi nyine nkubamo ndawuzi uyu munsi ushobora kuba ibyishimo ariko nafite icyizere k'ejo bizabona ibibazo zirimo abantu garanti kizabivamo ya bizavamo ya ikintu cyose gifite itangiriro kigira n'iherezo niko bimera imyaka 18 irashize ariko nayo ifite agahigo ari ikipe zifite igikombe cya zahabu cyane bite ni se eh icyo kirahari njye ndakizi njye nakunze Arsenal ndi mutoye igitwara kiriya gikombe nibwo nanayikunze ariko na Pele akaba igifata ko nta ndwara nakiheza ndashaka kuzayigiha ni bite nirani Arsenal ugafugata yijaje ariko ikikoza nk'umutarani kakiza ibyo ntabwo mbizi njye navugaga ku by'iburayi neza ni n'umukinnyi wenda bakina iburayi cyangwa amashampiyona akomeye wenda wirifira kuvuga ati shobora muntu ukuntu akina ibyitoza ntabwo nzakubita umuntu igitego nanjye nahindukiye kuriya ni ukuvuga nkunda Ronaldo akunda Balotelli na Zlatan gufata Balotelli kumushyiraho imbere rwa Cristiano ko nta gashya oya bivuze abo nkunda kandi imikinire yabo ntabwo itandukanye cyane nabo na buriya kuko bose bakuba umuntu ukuntu bakunda igitego umuntu ukuntu iyo mugiye afite baro ukuntu atekereza ahantu ashobora gukira mwizamu na Zlatan nuko ariko waba atandukanye nawe Aguero wenda ashobora guturuka hariya akumva ko ari bucenga umuntu ariko Ronaldo niba abonye inzira ntagavuga ngo arajya kukureba ajya gucenga aragenda nyine ajya kwishakira igitego na Balotelli nawe nuko nk'uko ameze kuko ndamukurikirana cyane kandi ndamukunda uvuze ko bataka beza ariko mu Rwanda wenda nawe urabikurikira mu kipe y'igihugu dukunda kuriranga bataka bayo ngo umuntu baramuzana muri shampiyona atsinda ibitego ijana ariko twamugezamo ari yanga izama karibura nk'abataka wenda mushaka ko afite na asosiyasiyo y'umuhuriramo y'abantu bataye izamu ariko urumva nk'iyo gurupe ya barutaye izamu ukuntu yabimeze yaba ari sawa mwebwe mubona ni iki kibazo ubundi gihari ntatara dufite zo gutsinda ibitego abantu bambaye ibendera ry'igihugu bigenda bite mvuze ko natara naba mbeshye tara zirahari ahubwo buriya
nanone hari ukuntu abantu bavuga ngo umwanya yaba umwanya nibyo urakenerwa ariko urukundo niruza byose bizagaragara icyo nshatse kuvuga muri ibyo urukundo rw'ibitego se oya rw'imibano n'abakinnyi n'iki byose dushyigikirane twese kuko njye niba dukina muri ekipi imwe bagushyira muri 18 cyangwa muri 11 jweri sanswe njye nyina cyangwa ufite n'izina rikomeye wowe utari fite ukajyamo ngatangira njye mukuru kuko gukandira inzara cyangwa sikumva aragende uriya imigisha iva henshi urugo rudakundana ntago ruburamo induru dukundane kuko umukinnyi niba ari muri forme tuvuge niba umvanye muri Bugesera ndi gutsinda ukanjyana muri APR ukabona biranze kubera iki se byanga shobora kugera muri APR ugasanga nubundi wa mubabona rifite muri Bugesera ntagari wonsanze hano muri APR umupira buriya nakantu gasaba gukina wishimye ni umukino kwa kandi umukino nta muntu ukina babaye twese twishimane niba turi muri uwo mukino dushyigikirane insinzi iraboneka rero ikintu navuga ku bataka nyine kuri ibyo ngibyo ndangusha ku ntego abataka ntabwo babuze ahubwo buriya usanga umupira ni proje ndende mureke tubitegure abataka bo barahari kuko tarazo ziragaragara imwe ebyiri eshatu enye ziragaragara abataka barahari ahubwo tubashyigikire ese buriya hari umutoza ushobora gutoza umuntu gutsinda gutoza gutayiza arahari seretu no mu academy rubona yarabikoraga cyane akagutoza gutsinda ibitego no bita frere barabikoraga cyane ari giye basigarana bakavuga wowe urasigara na sigara nira no bazamu kandi bikara nago namutoza ariko namwibutse cyangwa kumubwira ni kiburya nakoze attack nyinshi muri zo kipe z'abasaza ariko igitego byarabuze bisaba guteramiza mu cyane bigasaba ku kirenge nkuko ushobora kuvuga ngo wenda we mmenya kumetriza ikirenge cyawe nizamu nkaba nsigaye ndi umunyezamu 1-on-1 nkayimuha urakirazira kujya gutsinda umuzamu 1-on-1 birakirazira kumwegera ntabwo ubukitsinze bisaba kusiga nkujya munsi ya metero ebyiri wowe nawe icyo gitego uragitsinda ngiye rero mujya namujyaga mu muryango abantu benshi ni burayi n'ahantu hose ariko ibanga buriya nicyo kintu buriya jano ntashobora kumwibagirwa yarabi ibyo niwe yamaye iryo banga kugira ngo aho kugira ngo nyimuhe nahita nayikubita ipoto cyangwa nkahita no hanze hari igitego cyambabaje muri ubwo buryo ukivuze kuko buriya kenshi ni mpamvu abaturage batunenga kuko dukunda kuganira n'aba muri ibyo bintu ngusanga dukora n'amafuti menshi nicyo twakinaga ndabyivuka kandi reka mbivuge nubwo atarenge mutumirwa twakinaga na RBA 2016 cyane yari irangiye ngirango urumva abanyamakuru bigenga twahuye na RBA noneho bashyira kuri attack bwa rugambere ngeze muri ikipe ntaramenyera nyine ariko bakavuga ati uyu mwana babonaga mfite ibiro bike mbona nihuta yewe barte bampashe baro sinzi niba umuntu wayimpaye baro nyine duhurana muri surface umuzamu bita Baritezo ni umushoferi wa RBA yahise anawusezera kuko ninjye wamuvunye icyo nasabaga kwari ugupurasa nyine nkayishyiramo ariko njyewe nashatse ndetse numva ko nyine ngomba kumuhutaza kugira igitego kigiyemo nicyo giti bana ndutsinze icyo gihe ngira ngo watanze ikipe wowe ngo iyo njya kwisi izo metero cyari kujyamo kandi cyari igitego cy'amateka na n'ubu nyine ikintu kikimbabaza nahise mvuga ni ibintu byo gutaha izamu ndabihinduye oya nahise mbivamo nabyo ubu ni ikintu hagati cyangwa inyuma bitaba ibyo nyine nkitahira mvuga ngo umutoza ashobora gutoza gutsinda ibitego kandi bigakunda ya kuko abenshi buriya n'ubuntu umwata kuri uri me forme yo gutsinda yo kurata ibitego nk'ibyo ngibyo ntabwo abaheruka gukora izo exercice izo exercice ntabwo bari kuzikora kuko ni exercice zikenerwa cyane kuko ndibaza nta n'umutoza turaho utazikoresha wenda bazikoresha gake igihe ntabwo kiba gihagije kuko zo bisaba kuba niba uri umukinnyi umwe byibuze ushobora gutera gukina izo baro ushobora kuzikora byibuze sindi umutoza sindabyiga ariko ushobora kuzikora mu gihe kingana wenda izo baro ukazitera ukazi ukakora exercice ya umwe kuri umwe byibuze ukinnye baro nka 15 16 nubwo uhita wumva ubwonko bukangutse umubiri ubigiyemo hanyuma tubwire nk'isomo umaze gukura mu gihe umaze ukina imyaka 12 si mikeya guhera 2008 kugeza iki gihe hari reka dore 2008 muri academy batangira kubwira simbuka gira gutye
kwa kunyinyi ni uvuga ati none ntangiye kujya mu batoza bakora kuba nibagiho gato kuko umupira natangiye muri centre ya mbere yabaho mu gihugu fondation yazanywe n'umutoza bitaga Renato fondation sport pour la paix niyo ngiye natangiriyemo biza kugupfa nibwo nyine nagiye muri academy hanyuma iyo myaka yose umaze ukina hari somo akuye muri uko gukina ikipe wagiyemo wagiye hanze wagiye hanze ubeshya igihugu donc ibyo nwaciyemo hari somo n'abaryara gusigiye vati ikintu no numwe cyakigenderaho urukundo no gukina no kubana n'abantu umubano buri nta muntu tutabana uko yabameze kose ya umukobwa cyangwa umuhungu boys uko yabameze yaba akomeza ibintu yaba byoroshye uwo muntu wese twabana igihe rero maze ukina aho rero n'abakobwa benshi n'abagore n'ikintu nta shere ufite umuntu w'umusore aba unashira afite aba afite ikibazo wenda ushobora kuba arahari ariko ushobora igihe waba udafite sheri ni igihe wenda mwamwagira ikibazo ariko sheri ndamufite mwumbwiye ngo muvuge byahita byica aferi nyinshi aferi zi ubwo ntabwo namukunda wenda sivuze ngo tumuvuge niba ariko hari ibyo mutarasinyana se uri aga bigoye umuntu ashatse urumuvuga ko oya wamuvuga n'ufusinge kumuvuga kuko ntago ndamwambika imeta gusa ngomba kumuvuga kugira na kuko ashobora kumubasha guhamagara oya arabizi kuko yabo nta sheri mfite babyumve wenda abandi barabo bategeje kwenda na tereta mba mbivuze ko nta sheri mfite kugira ngo nzaba tereta ariko ndiye usobanura oya bise cyo bakumuvuga we akabajene we nkaba mubangamiye kuko ntago namubajije we ntago nabanje kumubaza murabyitwaza ngo ntabwo abikunda oya sinzi niba bikunda niba atabikunda mba nakawe narabubajije ni ikosa nakoze oya udasaye utaza gutuma abanyanga abantu urajya unze gutangira gusereta biravuna fata risiko uvuga uti jyewe mukamana wenda rine urazize nta n'igitego nazongera gutsinda oya biragoye kuko naga kwa no kumupostinga nabo njya mbikora ko naga bikunda urumva rero kwita mushyira ku isi hose ni ikibazo naga bikunda kuva mvuze gutya isa naya nimenya buriya nago yamakanira buriya nago yakumva ko namwanze ya njye yarabinsabye arambwira ati tube tubiretse benshi bihangana abo benshi ntabwo mbazi zunguho gusa ahubwo uvuga uti wawundi wambwiye ko adakunda kumupostinga yewe nibyo mvuze wawundi wambwiye ko ntakunda kumupostinga ndagukunda reka tugushimire Rube hari icyo wumva wenda dushobora kuba twasimbutse wenda ushaka ko abasiporutifu bamenya nko mu munota umwe mu masegonda nka 30 nk'akantu wumva abantu dushobora kuba twasimbutse kuko natwe tuba twateguye twagerageje desikamba yose nk'akantu wumva twasimbutse wenda twagombye kuba twaganira ko tukaba twagasimbutse uriya ni nk'agakira wenda simwambajije niba bafite ababyeyi bose ndabafite bagiye bigaruka bati imodoka yamuze ati ababyeyi bagiye bambwira ati batupapaje ku kibuga ndabafite nkagira n'abavandimwe batatu bakina umupira se cyangwa n'abahanzi oya ntabwo bakina ariko umwe muri bo mutoya niwe ubona ko nyine ashobora kuzakina kuko arabikunda aracyari muto bamwita Rubere ikindi nkunda abapeti bo twakuranye bose bo muri karitsiye tu sishobora kubibagirwa wenda sindabikora neza nk'uko wenda byakabaye bimeze ariko barabizi one day bizaba tundabunda aba type bose twakuranye mu nda generation mbese navuga ngo ndakize ngo ndabaretse muri siporo mu bakinnyi b'abakinnyi Marite wagiye muri polisi ni umukinnyi twica tukaganira undi nanone tuganira ubu ngubu ni Rodrigue kuko yabaye tica cyane yatubaniye neza kubera ari n'uw'inyamirambo ari ukuntu agira gutya akahamamagara bite tukamenyana nyine tukaganira ariko ntabwo biba buri gihe kenshi ariko iyo duhuye cyangwa se yabonye na posti inzara mu magara tukaganira wenda abandi bashuti banjye navuga ni abana wenda b'inshuti zanjye b'impanga umwe amwita Didier ni umugabo n'undi akitwa Jean de Dieu ni umugabo na mukuru wabo Dodosi n'undi bita Yasini yari ari hano sinza
uravuze uti mba numva abantu twakuranye abantu b'inshuti zanye nazabakorera akantu keza ubundi umwumva ushaka kugera muri futu muri football ahantu umwumva ushaka kuvata nimagera my friends nzakora gashya nifuza kujya hanze sinzi igihugu cyari cyo cyose najyamo ariko nkagira nka ukino wa mupira nkabona na ka ukava ufite package ano diga kanzera iri rekada rambanga iriki ngo iriki Irike n'umuhungu wawe wabyaye oya eh ufite umuhungu kandi ubona kuri kamera nanjye mubaze Jessica byemeye eh kamera operator byemeye wambaza ndakibaza Ayikabazo nakubaza kamera wakinye umupira eh narawukinye ariko bitari professionnel eh ufite umukunzi ufite umugore ahubwo ufite umugore eh ko mbona imeta wahita yese imeta burani ku mutima mani imeta ni za slenge za cye imeta ni ku mutima kuko ushobora kuyambara nkajya no kumuca inyuma kandi nkayisiga ku meza nkajya kumuca inyuma oka kazi ku munyamakuru gatangiye ashize imyaka ingahe 5 ukamaze imyaka 5 ndumva ari ibyo murakoze ushobora kubukunda amakuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime akadom rwa niba ukunda amakuru y'imikino wayasanga kuri halftime akadomo rwa